ubu nti bazakenyiba gose kandi ndumugabo mu rugo baka akinje aho umuntu akaba yakenyiba oya sheri na muno wabikora uzukuna kibano kariyera sheri nago ndi kukubona eh nta kibazo eh ere guri gitonore cyanjye sheri no kubona kibano kariyera eh ubungu bwo naba niryamye gutya kaza akaguruga tugashyira hirya akandi hino nkakangukirimo ujye gukora nkangutirimo iba irimo cyangwa mu tam feeling agutse ariko naturaze ko tegabagabo nyine nkiyonje gutse nyine nkabona nk'umugore wanjye nkwitegeze ko nameze neza nkagira gutya nkaza gakiye gaki kakwiba neza nase turabyoherwa twumva bimeze neza bagataho kubona kuzana kano gafone keza nakubona mwese sibyo na gafone kagezweho keza cyane sibyo shiri no kuri wakoze pe ko wawe telefone pe yego shiri ukunda ukunda ndagukunda sinari ndagukunda pe kandi nzageza mbikwereke sibyo nziza sinagishyiraho poshete neza nkataka rwose nkambika poshete yako nzaguha icyo nzabona cyose ubushobozi ufite iyo umugore umwitayeho cyane mu gihe atwite arishima kandi akabyara umwana umeze neza ndakeka rero iyi nyigisho tubagejejeho iri buze kubafasha mu rugo rwanyu kugira ngo mubashe kuba mwakwibanira neza ndetse munakore byinshi byiza birengeje ku byo twakoze mu rugo rwacu twakoze cyane rero turabakunda cyane urugo rwacu rumeze neza rutemba ito turabakunda rero sheri wanjye sheri kushari yako wagirwa kugira gusinza cyane muri iyi minsi nuko beye kwaje byasohoka siko maze guhamagara iminota igeze muri ibiri yose wanze kunyitaba nawe abizi mpamvu nuko mwitekeye eh kandi umuntu atwite afite ibitotsi byinshi nuko mwese umwana ameze atahuka meze neza ariko sheri urazi ko bashaka kuzakunyiba bakakinyiba neza baka sheri wakishyira umutima hamwe oya kuki uvuga nta muntu wabikora kandi nje amaze iminota itatu yose nagukozeho nageze ubu se oya buretse sheri wanjye nkunda reho tubaze tugane kw'ako kantu ubuhinjiye nk'umuntu ko naje ngukoraho nkukura ku muntu uzenda gusoma ngira ntihose ndagukora ntiwakanguka hose nagusomye hose ndangije sheri wanjye ntiwakanguka ubu nti bazakenyiba rwose kandi ndumugabo mu rugo baka akinje aho umuntu akaba yakenyiba oya sheri na muntu wabikora izihe kandi na muntu wapfa kubikora ko nyine hari nubwo ushobora kuba wakiba umugore ariko basi ari ashiri wawe ibyo byakunda ariko ari undi muntu ntabwo byakunda sheri uba wagize umuntu yinjira gutya atunguranye yenda ntihari ngiye nko mu cyumba cya niki ntabwo njye haboneka urabona yakwinjira byonyine n'ukuntu mba nimereye ntabwo ni kukikwiba se irenda n'ubwo uri uwanjye nta kibazo kuko utabikoze se ngo turebe ibishobora eyi washaka ko mbikora ushaka ko njya gutya nkakwiba uzi ukuntu akibano karyoha sheri ntabwo ndi kukubona eyi nta kibazo eyi ere guri gitonore cyanjye sheri no kuri akibano karyoha ubungu bwo naba niryamye gutya kaza akaguruga tugashyira hirya akandi hino nkakangukirimo ujye gukora nkangutirimo iba irimo cyangwa mu tam feeling agutse ariko naturaze ko tegabagabo nyine nkiyonje gutya nyine nkabona nk'umugore wanjye nkwitegeze ko nameze neza nkagira gutya nkaza gakiye gaki kakwiba neza nase turabyoherwa twumva bimeze neza se namwe ni uko burya turabyoherwa cyane turaryoherwa hamwe ahandi uba wumva nyine byazajya biguma gutyo bigashiri hariho abantu bajya bibwira yuko abagabo aribo baryoherwa gusa ariko reka nkubwize ukuri ko n'abagore burya bararyoherwa ndetse cyane n'agafatwa kwishyira hano akandi aha gatazwa neza fureshi ku buryo umugabo nyine yinjiramo neza bikora neza iyo wana nta kibazo bakimenyereye
none ushatse kuvuga ko kwiba nta kibazo nyine ngiye gukenka kiba ubizo ko wakanye ibasi by'ibita birimo eh uvuga ati nka kawo kirimo ahubwo naye nyine mba mbitekereza vuga nti ese ukangutse irimo kwa bifata ute umva utanye feeling eh umva mbese nyine nta nubwo amenye ko nayo ndi mu bitotsi mu gufatira aho ndamubaza ngo ubu ufatira aho shiri pak wenda ari ukuntu azavuga shiri ntabwo se wiyendeka nkiryamira kandi yewe umugabo uzi ubwenge afatiraho hari ukuntu umugabo ahita avuga mva ariko genda ntuwongere kugaruka kandi iyo umuvuye uhita kugaruka akavuga ati uyu mugabo ni ikigoryi kuki atagumyeho ngo akomeze akore akazi shiri niyo mpamvu ariko azi ko igihe twabikoze gutyo kumva uri gutaka shiri ariko nawe ni gukora ntabwo nabishobora si igihe we ni ukuri agikora kunshimisha kenshi cyane kandi noneho nkagira gutya ngo ntawaryohewe kandi ntange ntaryohewe ariko burya n'uko niyo mvuga umushatse kugira gutya kujya mbere ndekeraho naho burya ibintu bimeze neza shiri uzi iyo yashyira kiroza ufite mwica ubusa ubwo warekera aho ngaho ega shiri nawe uri gutaka cyane nyine yahise gutaka si ibyo by'umugore nyine ntabwo nari mbise reka ndetse gutya nibyo biranga umugore aba agomba gutaka aho binashoboka waza waravuga n'indi urahaye noneho wowe wagira gutya wishyira gutya waba urimo ushaka kugenda ati nyirisirinze ariko nawe wimbabaza wigira gutya noneho nkashaka guhita ndekera ariko nabira nkona uraryohewe nkona urishimye shiri azi ko mbimenye vuba kuki utari wambwiye ibanga nk'ukuntu mwumva mwiza mba ni ukuryama neza gutya waba ugiye kubikora nkegerayo gakeya nkikwishyiramo nkanyishiriranye manuka nyizamuka manuka nyizamuka kandi mu mazi ugiye nkorera nyine tugende pe aho tujye kubikora tujye kubikora n'umuntu wese mbishaka ahubwo nari narigukumbuye nari maze igihe mu ngendo nyine ndavuga ngo nsuhuze umwana wanjye uko ameze umwana ndamukumbuye nshira azi ko nkumba umwana cyane nshira ukwiriye kumukumbura kubera yuko buriya nta kintu kiruta umwana wabyaye ni ukwiriye imana niba ukwiye kumukumbura ukanakurakuza cyane kugira ngo nyine azavuke ari umwana nyine nawe ubona yuko avutse dore umwana umwana wacu niwe mukumbu nyine niba ukameze ariko ntageze nk'umeze hajya amezi arindwi arenze iminsi ngahera arenze iminsi ine rwose bimeze neza shiri wanjye rwose nta kintu ufite nta bushobozi ufite ariko mba numva naguha impano za buri munsi shiri ndagukunda ni ukuri nkwitiye umwana mwiza cyane nkunda rwose shiri ni ukuri urakoze pe njyewe niyo basi byibura niyo wareka niyo mpano pe shiri ubushobozi bwawe bugera ndahazi niyo mpano wayireka ukama ibyo ushoboye niyo wazanira akabombo shiri ikintu cyose waba ngiye upfa kubikimanya umutima mwiza umutima mwiza cyane rwose nabikunda ni ukuri nawe ndarora nyine impano rwose nzankugira ngo uzajye wihangana kuko niyo mba mbonye ariko nzagukura nzaguha umutima wanjye wose mu gihe ukimbona kuri iyi si nk'uko nabikwemeranyije imbere y'amategeko ndetse n'imbere y'imana shiri wanjye nagugiye ngo impano nyinshi cyane si byo rwose ndagira ngo uyu munsi rero ubwire impano mba nagiye nguha zikagushimisha izo wumva rwose hari akamano naguzaniye hano ariko hagati aho kubona kuzana kano gafoni keza mwakabona mwese si byo ni agafoni kagezweho keza cyane si byo shiri ni ukuri wakoze pe ko wambaye telefone pe yego shiri ndagukunda sinari ndagukunda pe kandi nzagenda mbikwereke sibyo nize nkataka rwose nkambika poshete yako nzaguha icyo nzabona cyose ubushobozi ufite ukeneye kumenya se iriya mpano ya buri munsi ikenewe umugore wanjye ayibona neza shiri njye nyibona neza kandi anayishimira ubwo rero ndumva yuko nta kibazo byabitwaye shiri urakoze cyane umwana wacu bebe wacu rwose agumye amererwe neza
okay. Iyo ugiye guha umugore impano ntabwo ari ngombwa ngo umuhe impano zihenze cyane urabanza ukamuha no ku mpano ntoya ukareba niba yishimira ikindi kandi iyo umugore umwitayeho cyane mu gihe atwite arishima kandi akabyara umwana umeze neza ndakeka rero iyi nyigisho tubagejejeho iri buze kubafasha mu rugo rwanyu kugira ngo mubashe kuba mwakwibanira neza ndetse munakore byinshi byiza birengeje ku byo twakoze mu rugo rwacu twakoze cyane rero turabakunda cyane urugo rwacu rumeze neza rutemba itoto cyane turabakunda rero